Zion Temple uyigizemo igihe tekereza ko igihe wayigiyemo umaze guhabwa inshingano hari ari bwo havutse ikibazo mu itoro rya Zion mu Rwanda bisa nibizanye urusaku ndetse nko gucikamo nkuko tubivuga ahandi ariko nibwo twabonye intumwa Paul Gitwaza hagarara ikibazo cyaziriya ntambara muri Kongo zo gusubiranamo kwa moko ubwoko bumwe bukumva budashaka ubundi mbere ndabanza kugaruka kuvuga ko itorero ryaracecetse ngo abanyafurika cyangwa se reka tuvuga ubwoko bwacu cyangwa abakongomani Isiraheli irinzwe na nuclear zirinzwe na nuclear ziriya zibyogajuru birinda ikirere hanyuma ngo abanyafurika bakarindwa n'Imana ya Isiraheli none tukibaza aba bitirirwa Imana ko barenze urwego bakajya kushakisha izindi mbaraga zibarinda twebwe tukajya munsi y'Imana ya Isiraheli gusa mu moko yose bibaho mu byabaye genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda hari abatutsi bagambaniye bene wa baguza amaraso ya bene wa aba barahari kuvuga kumva rero ko mu banyamurenge twese twagombye tuvuga ngo hari umuntu umwe witandukanyije n'abandi udashaka ko iwacu hatabarwa udashaka ko hafashwa uwo nguwo aratubabaje ariko kandi ntatangaje rero ibi byatumye batubwira ngo kuja muri politike ngo n'icyaha ngo umuntu ntiyaba gisenga tekereza ko atari byo ni amakuru atuzuye ahubwo n'ikindi twagombye gutegura abanyapolitike mu bana batoye usanga kenshi tuvuga ngo twenge dusengere ngo umuyobozi w'igihugu runaka yaba nta n'imyanya gikomeye turagira wende uwo twigeze kugira ni vice president ariko icyo nkundira nuko na wasenga ziriya mbaraga rero z'abari abayobozi basenga kandi bari muri politiki nizimanuke bagapangwa ejo bazaba ba ministre barumuna bawe ejo bazaba ba guverineri bazaba ba generale amen kandi muri abashumba murasenga mu byo musengera n'igihugu twebwe abato rimwe na rimwe twumva muvuga ngo bamwe mu basenga ati hari amasezerano Imana yavuze ko izaheza abanyamurenge igihugu ko tuzi ko abanyamurenge n'ubundi bafite igihugu ari muri Congo malgré ko harimo ibibazo ni ikindi gihugu gisha se ni kiriya kizakira niba ubifiteho amakuru wabitubwira urakoze cyane Ibihe byiza nshuti mwese muduteze amatwi aho muherereye mu bihugu byose bigize imigabane y'isi mwebwe mukurikirana radio na televiziyo BMC reka tubashimire kandi tubahe ikaze muri iki kiganiro tugiye gukora nje nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure umunyamakuru nanone kuri radio na televiziyo BMC ndagira ngo umutume gwa turi kumwe muhu mwanya abibwire hanyuma tuze kubana namwe mu kiganiro murakoze cyane nitwa Muhire Fidel numu pastori ntuye mu gihugu cy'u Rwanda korera umurimo w'Imana mu itorero rya Zion Temple Nyamata Pasteri Muhire ni umustare ndagira ngo abenshi baramuzi baba bari muri kiriya gihugu ndetse n'abari hano ariko uyu munsi tugize amahirwe kumwakira ku itangazamakuru wagize iminsi hano mu ivugabutumwa benshi wenda mwagiye mu mukurikira hari n'abadusabye ati mushake uriya mugabo nyabona arimo araganira neza mu muganirize kugira ngo agere no kuri rino torero rire international hanyuma pasteri tuguhaye ikaze kuri BMC murakoze cyane nabasabe mwebwe mudukurikiye mutarakora subscribe hano mukanda aho ngaho kugira ngo makuru ibiganiro ivuga butumwa ibiganiro by'ubukamana nk'ibi muze mukomeza mubibone ndagira ngo pasteri mbere yuko tuja mu kiganiro kirambuye urumukozi w'Imana ugize igihe akora umurimo w'Imana muri kiriya gihugu ariko reka dusubire mu buzima bwawe kubatakuzi bataza amateka yawe waba waravukiye he warakuriye he kugira ngo tubashe kukumenya murakoze uko nabivuze nitwa Muhire ni umugabo ndubatse mfite umudamu
dufitanye abana barindwi abakobwa batanu n'abahungu babiri mu kwibwirana ngira ngo umuco twakuriyemo data yitwa Stefania Ruboneka tukaba mu muryango w'abanyabyinshi babahire navukiye mu gihugu cya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu karere ka Fizi aho bita ku Kabingo yego ndagira ngo ibyo birumvikaye muri make uri umukongomani imyaka nabaye muri Kongo niyo nabaye mu Rwanda iri hafi kungana muri make maze kuba umunyafurika ariko ufite origine ufite igihugu motherland uvuka muri Kongo ndekumva nakwihuta ari igihenje nkubonye bwa mbere wari waje no kandi muri iki gihungira ngo ni muri 2017 uvuga ko hari igihe cyageze ukazugira isoni zo kwitwa umunyamurenge uri muri kiriya gihugu ndetse ukisha abanyamurenge ariko haza kugera igihe noneho uba proud yabyo ndetse ukagenda ubyirata icyo gihe nabivuze kandi niko byari bimeze byatewe ubundi iyo umuntu yisanze yaravukiye ahantu mu buzima bubi si bose bakunda kuhavuka yego byari bitewe ngira ngo nipfunwe n'isoni ry'ibibazo turimo mbese umuntu wese akumva ntashaka no kuvuga aho yavukiye ariko nyuma niba ari ugukura niba ari ugusenga cyane simbizi naje kumva ko ntagomba guhisha aho mvuka uko haba hameze kose naje kumenya umugambi w'Imana umuntu ashobora kuvukira ahantu hagoye habi ariko nyuma akisanga mu buzima bwiza niyo mpamvu cyane yabiteraga wenda turaza kubigarukaho reka nyemere twinjiye mu buzima bw'umuhamagaro wawe kubera ko iki ni ikiganiro cy'iyobokamana nubwo dushobora kujya mu zindi actualite ariko Pasteur Muhire kuri none ushumbye itorero rya Zion Temple ni rimwe mu matorero akomeye muri Afrika by'umwihariko ryanavukiye muri kiriya gihugu cy'u Rwanda agakiza ukizwa hari ryari wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe muhe mwaka cyane ko ico kibazo iyo tukibajije benshi bo mu bwoko bwacu bavuga ko bakuze basanga ababyeyi babo ari abakristo babikuriramo mu buryo nta gihe specific baba bafite bavuga ngo njewe nakijijwe gutya wewe ubuhamya bwawe bumeze bute njewe umwihariko uhamya ndabufite kandi n'igihe ndakizi muri 83 hari nimugoroba mu materaniro mu pastori watuyoboraga icyo gihe muzehe Yoheri Muganwa ahaguruka mu materaniro asaba ko abana bose bari muri ayo materaniro bakoreshaga terimi ivuga ngo baze kwemera Imana ubwo naje narafukamye mu bandi ariko nje nsa nkaho sigaranye ikibazo cyo kwibaza ibi bintu badukoreye ni ibiki twakiriye Imana gute tuzayibona gute ni ukuvuga ngo guhera 83 numva ko ariho nakijijwe ngo nari mfite imyaka 13 ariko nyine mbisigaho nk'abana ngeze mu myaka 15 ngo hari 85 nibwo haje icyo bita uwa musho cyangwa se ububyutse duhagurukana twese urubyiruko n'abantu benshi tungana nicyo gihe natangiye kwibaza kuri wa muhamagaro ari bwo nabatijwe mu mwuka wera ubwo nakiriye umwuka wera hari kuwa kabiri ahantu bita ku Irumba nimugoroba mu nzu ya maombi nagiye gusenga njyenyine muri ya matsiko nagize muri ya myaka navuze yashize naje kugira amatsiko yo gukomeza gushakisha Imana niki umuntu ayibonye yamera gute nasomi twasoma ibitabo twumva batubwiriza tukumva ni ikintu cyiza umuntu yabamo rero muri gahunda yanjye yo gukorera Imana 83 kwakira agakiza 85 kubatizwa mu mwuka wera 89 nibwo natangiye umuhamagaro
wo kuyobora urubyiruko bagenzi banje haba muri korali haba mu bitaramo muri make umuhamagaro nuko watangiye urakomeza nyuma y'icyo gihe tutangirana n'urubyiruko twagiraga ibitaramo bihoraho twayoboraga amakorali umwuka wera atangira kutuyobora gusengera mu butayu gusengera mu mazi gukora ibitaramo bihoraho gukora imisitari cyangwa sivuga butumwa nuko muri make umuhamagaro naho watangiriye naje gushaka 94 urumva 89 90 91 kugeza 94 ndashaka ariko mfite umuriro mwinshi muri 94 niho natangiye ministeri yo kwigisha Sunday school cyangwa se ishuri ry'abana kwigisha abana batoya cyo gihe wari ubayoboye yarampamagaye twicara mu rusengero arambwira ati ngize iminsi nkwitegereza kabona wadufasha kwigisha abana muhamagaro rero nuko watangiye ninjira mu bana nkomeza na ya mihamagaro nyine yivuga iwacu uko batureraga nta muntu mutoya wabaga wemerewe no kubwiriza kubera ko nyine sinzi impamvu bari barabikoze gutyo ariko nje ndi mu basore batoya bahawe kwigisha byibura mu migoro cyangwa se mu bitaramo by'abantu bose nijoro ubwo ntangira gutyo n'ababana nkomeza kubigisha abo nigishije icyo gihe uyu munsi bamwe n'aba pasiteri n'abagabo bakuru bari mu mirimo itandukanye ubwo rero umuhamagaro nuko watangiye 2005 nahise njya ku ishuri rya teoloji ubwo nibaga andi mashuri asanzwe ariko nyuma nza guhindura nari ngeze mu wa gatanu wa secondaire numva umuhamagaro ko nsaba kujya kuri teoloji hari ishuri ryabaga aho bita ku Runundu muri sepake niho natangiriye ubwo rero nibonaga nasimbuka kuko ni byinshi ntabwo nabivuga byose muri make umuhamagaro nuko watangiye ndakomeza 96 nibwo natangiye kumva umuhamagaro wo kuva muri ako gace nakuriyemo naho nari ntuye kumva umwuka cyangwa se umuhamagaro usaba kuza kubwiriza ubutumwa 97 nibwo naje nageze mu Rwanda aho bita Inyanza Inyanza ndahakorera 98 aho deje wari wabaye pasiteri 98 nibwo nasengeye ku pasiteri ubwo nyine urumva nageze Inyanza bambaza ko ndi pasiteri ndababwira nti ntabwo ndi pasiteri gusa ndi umukristo ndi umuvugabutumwa ndi umukozi w'Imana ariko sindasengerwa mu kwa 12 kuri 2025 98 nibwo bansengeye ku pasiteri ubwo ndakomeza aho hari mu itorero rya ADP muri ADP naho nahakoze icyo gihe Inyanza nahamaze imyaka 5 naje gukomeza ishuri rya Bibiliya aho bita ku Gisenyi ndahiga navuye muri Congo nize imyaka 2 Gisenyi nongera hindi 2 cyo gihe hari imyaka 4 subira Inyanza ngeze Inyanza muri 2001 2002 mu kwezi kwa gatandatu njya gukorera ibutare aho bita mu Marcyazo nibwo nabaye umushumba cyangwa se aho bita barevera ibutare rero naharabaye imyaka igera ku 8 muri iyo myaka 8 uwa 8 uza kurangira nibwo nongeye kumva umuhamagaro nanone wo gukomeza ntabwo nahagurutse muri ADPR ngiye muri Zion ahubwo numvaga mfite umutwaro wivuga butumwa ko narikomeza ahantu hatandukanye naje kuva muri ADPR ndabasezera babwira ko nagize undi muhamagaro biragorana cyane ntibabyumva batekereza ibintu bitandukanye ariko ntakundi byari kugenda nyuma y'izindi gahunda nyinshi wenda ntasubiramo nibwo naje kwisanga mpuye n'intumwa Paul Gitwaza twahuriye
mukiriyo cha papa we nagiye yo ngeze yo abantu twari tuziranye bansaba kubwiriza ndabwiriza nyuma barankurikirana baza kumenya ko ntaho ndi kuyobora icyo gihe nibwo twaje kumvikana rero banyohereza inyamata kugeza uyu munsi inyamata mpamaze imyaka 12 murakoze cyane murakoze cyane ndatekereza ko bavuze mu ncamake ariko urugendo ni rurerure kandi harimo byinshi ariko kuvukijijwe bibaho ko umuntu akizwa akagwa akirega agasubira mu murimo ntabwo wigeze ubwira intege nke ngo ube wagwa cyangwa uvuga ati natwawe n'ibyo sinkora ibi byaha n'ibi n'ibi biva mu wahise ukizwa wowe urakomeza kugeza kuri none intege nke ni za buri muntu wese intege nke nta utazigira ariko ntabwo naguye ntabwo nigeze ngira igihe cyo kuva mu by'Imana cyangwa mu muhamagaro cyangwa ngo banshyire inyuma y'itorero cyangwa ngo banyigeho wenda bagutenge bantenge uretse no kuntenga hari uwo badatenga ariko byibura bagize igihe bamwigaho kuva icyo gihe rero nagumye gukorera Imana intege nke zo zibaho n'abakozi b'Imana bakomeye barazigira umugabo witwa Rick Warren yigeze kubivugaho aravuga ngo ngw'Imana isa n'iri kure yawe hari igihe Imana usa n'uyitakaje mu gihe runaka kubera wenda ibindi bitekerezo wagize cyangwa se izindi gahunda ariko mu kibazo mwari mumbajije ntabwo nigeze ngira igihe cyo kudakorera Imana murakoze cyane wavuze uko wakijijwe uko mwajaga gusenga mu butayu tekereza ko bizwi ko imurenge habaye ububyutse haba n'abashumba benshi baragiye banahindura abantu mwivuga butumwa mu bihugu bitandukanye byo muri East Africa cyangwa se Pays de Gralac ariko nanone uko igihe kigenda ivuga butumwa rigenda ryaguka abantu baje mu mashuri bariga wenda birenze uko mwiga haza ubundi butumwa busa n'ubukosora ubwahozeho mbere aho usanga bimwe byakorwaga mbere nkuko kuja gupfukama mu mazi mwabikoraga kwiyiriza ndetse namwe mu masengesho abantu basengaga bakavuga ko biriya ari ukutamenya gusenga cyangwa se atari byo bituma Imana ishobora gusubiza mbese nta gitambo umuntu yakora kirenze icyo Yesu yakoze gupfukama kwiyiriza aya masakrifisi abantu benshi bakora ku mibiri yabo kugira ngo Imana ibumve kugeza kuri none ubona wewe byarisaba bigikwiriye cyangwa harimo kuba harimo ubuyobe murakoze cyane kumbaza icyo kibazo reka manze nanabashimire ko mwamboneye uyu mwanya Bonfils Gapangwa izi minsi mukurikirana kubera ibiganiro byiza merci Imana iguhe umugisha kandi ukomeze asante hanyuma iki ni ikibazo kinini gifite cyasaba igihe kinini kugisobanura ariko ndagerageza kuko nge ndacyumva ndi mu bantu babaye mu myaka yanjye nkurikije uko ngana nabaye mu bubyutse bwo mu butayu bwo kwiyiriza bwo gupfukama bwo gusenga cyane nagiye Kabera nakoreyeyo na arahataramiye twagize imirimo myinshi cyane dukorera Imana noneho haza nyine kubera kwaguka no guhura n'ibindi bihugu no guhura n'amateoloji nyinshi burya teoloji nazo ziratandukanye ari nayo mpamvu wenda abantu batajya babimenya hari icyo bita bajya bavuga teoloji biblique hakaba na teoloji liberale noneho izo teoloji rero abazize bose baba bize teoloji ariko bagahishurirwa mu buryo butandukanye uko abantu barimo kumva ubu ibintu bunyine ngo Yesu yarabirangije Yesu yakoze yabaye igitambo nta mpamvu yo kwigora nta mpamvu yo kongera kuzana ibitambo nta mpamvu yo gupfukama nta mpamvu yo gutanga amaturo nta mpamvu yo gutanga icyacumi uko niko babisobanukirwa ariko mu by'ukuri njye uko nazamutse muri iyo myaka yose njyewe naje guhishurirwa ko
ibyo twakoraga byari byo nibyo twakora uyu munsi nibyo ariko aho byari bitandukaniye nukuba nta makuru twari tubifitiye ngiye ngatekereza ko ndamutse mfukamye mu mazi uyu munsi ntabwo napfukama ngo ntanze igitambo gituma Yesu abona ko nakoze ibidasanzwe ahubwo icyo ngiye gukora nofukama mu mazi cyangwa ngafukama kwibuye cyangwa ngatanga ibyo mfite bitewe n'urukundo no bitewe no kunezererwa ibyo Yesu yankoreye ntabwo mbikora kugira ngo anyishyure cyangwa ngo mbikore kugira ngo agire ikindi akora akumve kurushwa kutabikoze ahubwo nabikora byinshi ari uburyo bwo kumushimira kuko ntiwabona kumushimira rero uramutse uhawe kumushimira muri position yariyo yose ari Yesu ntibyamugora nawe ntacyo byaba bigutwaye sinzi niba ngerageje kusubira ya ibyo ni bijanye n'imyizerere iki ni kiganiro cyiyobokamana kandi ndatekereza ko bimwe mu bibazo dufite kuri none abanyafurika kugera muri community yacu nuko utamenye ukuri ku ijambo ry'Imana n'amakonfuzio twagiye tugira bitewe n'imyizerere itandukanye n'abavuga butumwa batandukanye ariko aya ni amahirwe kubona abashumba bafite experience basenze kandi nanone banabyigiye reka wende ibyo tuse n'ababirekeho pastor birasaba iki kugira ngo umuntu abe yabona ijuru niki wakora warakijijwe cyatuma utazabona ijuru ubundi ikintu kijyanye n'ijuru njyewe ndi mu bantu n'ubundi ubu ngubu basa nkaho abantu benshi batekereza ko ndi mu bapasiteri bahinduye inyigisho kuko abenshi barabimbwira abo twasenganye abona kubwiye baba abo twabanye Kabera baba abo twataramanye Murenge baba abo twabanye muri ADPR n'abo turi kumwe uyu munsi kuko abenshi ntibarabyumva nge rero nkagenda ngira umugisha wo gusoma no gusenga no guhura n'abarimu bakomeye tabura kuvugamo intumwa Paul Gitwaza yagize umugisha we azamuka cyane ahura n'abarimu benshi bisi yose natwe rero araza aradufasha kutuzamura mu cyo bita Afrika haguruka abantu benshi rero bakunda kugonganira ku kintu cy'ijuru ariko njye nkababwira ngo ijuru somye Yohana ibice bitatu murongo wa 16 sanga igisubizo cyose kirimo aravuga ngo nkuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka aha rero nkabona nta mpamvu yo kujya impaka cyane kuko harimo kode harimo umubare uvuga ngo umwizera wese ntazarimbuka utamwizera ubona wazakirwaho iteka kugira ngo rero uyu mwanya njyewe mvuge ngo nukora iki ntuzajya mu ijuru nukora iki uzajya mu ijuru naba nsa nkaho nicaye ku ntebe y'abatangijuru ariko kandi igisobanuro kiri muri Bibiliya umuntu niyizera uwo mwana ahubwo nyine tukagaruka tugasanga muri ya myizerere twakuriyemo twumvaga ko abadasengera aho dusengera batazajyayo tukumva nibyo uzi by'intambara zabaye mu karere k'iwacu kajyanye na bijyanye na sepeza na kadezi bakananirwa gukiranura ibyo batumvikana bya hano ku isi bagahita basimbukira mu ijuru rero njye nkavuga ngo abantu nibareke gutekereza ijuru rifite protokole yaryo ico dusabwa no kwizera Yesu no kwizera uwo mwana ibisigaye byo mu mutima n'ingeso nuko umuntu yitwara banyiri gutanga ijuru barahari ariko nta yindi assurance irenze kwizera Yesu assurance uretse kwizera umwana kwizera Yesu Kristo n'umwizera uzahabwa ubugingo buhoraho uko Bibiliya ibivuga hari inyigisho intumwa Paul Gitwaza yatambukije mu minsi ishize agaruka kuri ibyo bintu by'imyizerere urabona ko iwacu hari higanje abakatoliki na rero nabona abaprotestanti mvuge iriya kadesi na sepaki ari mu misozi iwacu ariko kuri none ntekereza ko dushobora kuba dufite n'abayisilamu n'abandi bari mu yandi madini kandi abo barakijijwe bizera Imana kandi ntekereza ko Imana ari yo mwana ari we mwuka wera
abantu ko ico gipande uvuye gusoma kiri muri Yohana kivuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Bari abantu batizera Yesu bakizera Muhammad ariko bakemera Imana n'andi makominote tugenda tubona hano. Bo kuba batizera Yesu ko bizera Imana ijuru ntabwo bagemerewe. Ndibuka icyo intumwa Paul Gitwaza yabivuzeho. Kuko narabikurikiye ngira ngo abantu bamubaza. Na nyuma abantu benshi baje kubyibazaho nyine bavuga bati noneho ibintu biratuyobyeye. Yego. Ese kwa bivanze niwe mwarimu mukuru twari dufite none ibi bintu kwa bizambije ariko uko nanjye nasubiza nkawe uko yashuje bitari ukuvuga ko ari uko ari umuyobozi wanjye n'undi wese nanjye wambaza numvaga ariko nanjye nasubiza ni ukuvuga iki muri ya myizerere navugaga cyangwa se mu bijyanye no guhabwa ijuru hari abahawe kwizera Yesu abandi bo bakumva bazajya mu ijuru banyuze mu Mana gusa. Hari abavuga Imana gusa, hari abizera Yesu gusa, hari abizera ubutatu. Ariko noneho mu mutima ndibuka igisubizo yatanze yaravuze ngo umuntu wese uzubahiriza amategeko mu myizerere ye Imana izamuha ijuru. Twebwe niba twizera Yesu nta mpamvu yuko twenda twavuga ngo tubitegeke n'andi madini atizera Yesu ngo niho tuzahurira mu ijuru. Niba twebwe twizera Bibiliya abandi bo Bibiliya bakaba batayemera ariko bakemera Imana mu iherezo ry'ubuzima bwa madini y'abizera Yesu n'abatizera Imana n'abatamwizera niho navuze ngo ijuru turirekere banyira ryo ari umuntu wese aza ikibazo warubajije umuntu wese azajya mu ijuru bitewe n'icyo yizeye mu myizerere ye kuko kandi twovuga ngo abatizera Bibiliya ngo nabo tubazane mu kwizera Yesu kandi muri Bibiliya yaba atarimo. Bamufata nk'intumwa ka Branham nka Muhammad ariko bakemera Imana. Niba twe dufata Yesu nk'umwana w'Imana bo bakamufata nk'intumwa bafite ukundi nabo bizera Imana cyane. Nibyo naranabivuze hano mu giterane ndimo mvuga ukuntu abantu muri iyi minsi nanone muri za myizerere ubuhadutse inyigisho zivuga ngo abavuga butumwa ngo bari mu kubwiriza ngo ntibabwirize kuri Yesu ngo bakajya mu bindi ugasanga umuntu aravuga ngo Imana yamuhaye imodoka ngo Imana yamuhaye inzu ngo Imana yamuhaye ngo abana ngo n'amashuri ngo yamujyanye muri Amerika ngo akarangiza atavuze Yesu njye narababwiye nti rero ibi muri kuzana ariko reka mbikompleteho kugira ngo bisobanuke kandi ni ikibazo gikomeye kubera ko abavuga butumwa nibo bafite inshingano n'izo zo kugaburira abantu baba bakijwe n'abatarakizwa. Ivugabutumwa tugarutse muri komunote yacu ari abanyamurenga ari abanyarwanda ari abarundi nizera ko badukurikira bumva n'ururimi ubona ko mu by'ukuri ivugabutumwa ryanditse muri Bibiliya n'ukuje gushaka abanyabyaha bataramenya Yesu. Hari ibihugu byinshi bitazi Yesu cyangwa n'ahantu turi ariko uburyo murimo kurikoramo uhereye kuri uri hano uza mu nsengero kandi noneho hari abareba za nsengero nini mukabwiriza abakijijwe. Icya kabiri bamwe mu bavuga butumwa iyo baje hano nk'ibyo baruvuye kuvuga ntibavuga Yesu ntibavuga icyo Yesu yakoze ntibabwira abantu urukundo Imana yabakunze bakababwira uburozi ubusambanyi kubahanurira gushamburiya abazima abadayimoni n'ibyo tuhora tubona ku gatute. Iryo vuga butumwa mushumba ririho muri iki gihe ririmo rirubaka riratangiye noneho kibaye ikindi nari kibaye ikindi ubu kuvuga ngo ni bitatu. Hari ubutumwa nge nari nshoreye ndimo mvuga niba umuntu ahagaze hano akabwiriza Imana abantu nibumve ko na Yesu arimo n'umwuka wera arimo. Ibi twebwe tuvuga ngo umwe nafate Yesu gusa undi ngo afate Imana tuba twabizanye mu marangamutima ya yamacakubiri duhoramo yo kuvuga ngo abangaba ntibakizwa ngo bariya bagira bate. Icyo kindi warubajije cyiza harimo bose si bose ariko harimo abavuga butumwa bamwe bagera mu rusengero bo bakabona ibyaha bakabona babikoze bakabashamburiya bakanabavuga. Njye uko mbifata mpita njyewe ngenda nkareba ngahita njya muri 85 ngasanga nanjye niko nari ngiye gusa nko kumera gatoya. Iyo biba nk'ubu ngubu ubanza nanjye ariho mba naragiye
kuko nza nibuka najaga gukoropa mu rusengero nkaza nikara ngasiga nanditse kurubaho hejuru ngo mwihane ndukuvuga ngo bariya ni moto wa kwanza ni okay ni eskariye ya mbere kandi nayo ni nziza gusa impamvu yateje akavuyo nuko twebwe icyo gihe twa nazamutse gutyo nari mfite abarimu nari mfite abapasiteri b'ibigitsure ku buryo nta bintu nari mfite kwisanzura bigeze nk'uko bimeze uyu munsi hanyuma umuntu guhaguruka mu materaniro akabwira abantu ngo mbonye umurozi cyangwa ngo ndashamburiye ni impano ariko iki igifitwe n'umuntu mutoye ugombya gusaba kwigishwa atakwigishwa n'abarimu abona wenda tizera nasubire mu masengesho cyane kuko umwuka wera n'umwarimu mwiza atuma umuntu agira ibyo areka ariko kandi ntekereza ko abazakomeza gusenga Imana no gukorera Imana bazakura biriya bazabireka icyo waruvuze rero kivuga butumwa ngira ngo mu gitaramo cyo kuwa kabiri niryo somo natanze yaba njyewe n'abandi bari hano muri Nairobi n'abari i Kigali bagiyeyo n'abari i Burundi n'abari hehe hari inshingano tutarimo kuzuza ni ukuvuga ngo mwivugabutumwa hari ibice bigera muri bitatu ariko cyane bibiri bikomeye hari ubutumwa bwo kujya kubwiriza abatarakizwa nibwo bwa mbere ariyo ari bwo butumwa Yesu yasize hari ubutumwa bwa kabiri bwo gukomeza amatorero ariko tukanayakomeza tutaranayabyaye ni ukuvuga ngo ubu nagombye kuza kubwiriza hano nje gusura amatorero natangije abenshi ntabwo turi kuzuza inshingano ya Yesu turimo ni ukuvuga ngo ni ubutumwa ibyo navuze kuwa kabiri muri mu byakozwe n'intumwa hari umugabo wabivuze ngira ngo mu Tanzania wabivuze umuvugabutumwa wabivuze mu Giswahili cyiza aravuga ngo intumwa za Yesu walikataa 1:8 wakati 8:1 ivuga butumwa tugarutse muri komunote yacu ari abanyamurenga ari abanyarwanda ari abarundi nizera ko badukurikira bumva n'ururimi ubona ko mu byukuri ivuga butumwa ryanditse muri Bibiliya n'ukuje gushaka abanyabyaha bataramenya Yesu hari ibihugu byinshi bitazi Yesu cyangwa na hano turi ariko uburyo murimo kurikoramo uhereye kuri uri hano uza mu nsengero kandi noneho hari abareba azansengero nini mukabwiriza abakijijwe ica kabiri bamwe mu bavuga butumwa iyo baje hano nk'ibyo baruvuye kuvuga tibavuga Yesu tibavuga ico Yesu yakoze ntibabwira abantu urukundo Imana yabakunze bakababwira uburozi ubusambanyi kubahanurira gushamburiya abazima abadayimoni nibyo tuhora tubona kugatute iryo vuga butumwa mushumba riri muri riho muri iki gihe ririmo rirubaka riratangiye noneho kibaye ikindi ubu ni ukuvuga ngo ni bitatu hari ubutumwa njye nari nshoreye ndimo mvuga niba umuntu ahagaze hano akabwiriza Imana abantu nibumve ko na Yesu arimo n'umwuka wera arimo ibi twebwe tuvuga ngo umwe nafate Yesu gusa undi ngo afate Imana tuba twabizanye mu marangamutima ya yamacakubiri duhoramo yo kuvuga ngo abangaba ntibakizwa ngo bariya bagira bate icyo kindi waruzanye warubajije cyiza harimo bose si bose ariko harimo abavuga butumwa bamwe bagera mu rusengero bo bakabona ibyaha bakabona babikoze bakabashamburiya bakanabavuga njye uko mbifata mpita njyewe ngenda nkareba ngahita njya muri 85 ngasanga nanjye niko nari ngiye gusa nko kumera gatoya iyo biba nk'ubu ngubu ubanza nanjye ariho mba naragiye kuko nza nibuka najyaga gukoropa mu rusengero nkaza nikara ngasiga nanditse kurubaho hejuru ngo mwihane ndukuvuga ngo bariya ni moto wa kwanza ni eskariye ya mbere kandi nayo ni nziza gusa impamvu yateje akavuyo nuko twebwe icyo gihe twa nazamutse gutyo nari mfite abarimu nari mfite abapasiteri b'ibigitsure ku buryo nta bintu nari mfite
kwisanzura bigeze nkuko bimeze uyu munsi. Hanyuma umuntu waguruka mu materaniro akabwira abantu ngo mbonye umurozi cyangwa ngo ndashamburiye ni impano ariko iki igifitwe n'umuntu mutoye. Ugombya gusaba kwigishwa atakwigishwa n'abarimu abona wenda tizera nasubire mu masengesho cyane. Kuko umwuka wera n'umwarimu mwiza atuma umuntu agira ibyo areka. Ariko kandi ntekereza ko abazakomeza gusenga Imana no gukorera Imana bazakura biriya bazabireka. Icyo waruvuze rero kivuga butumwa ngira ngo mu gitaramo cyo kuwa kabiri niryo somo natanze yaba njyewe n'abandi bari hano muri Nairobi n'abari i Kigali bagiyeyo n'abari i Burundi n'abari hehe hari inshingano tutarimo kuzuza. Ni ukuvuga ngo mwivuga butumwa hari ibice bigera muri bitatu ariko cyane bibiri bikomeye. Hari ubutumwa bwo kujya kubwiriza abatarakizwa nibwo bwa mbere ariyo ari bwo butumwa Yesu yasize. Hari ubutumwa bwa kabiri bwo gukomeza amatorero ariko tukanayakomeza tutaranayabyaye. Ni ukuvuga ngo ubu nagombye kuza kubwiriza hano nje gusura amatorero natangije. Abenshi ntabwo turi kuzuza inshingano ya Yesu turimo kurakomeza. Ni ukuvuga ngo ni ubutumwa ibyo navuze kuwa kabiri muri mu byakozwe n'intumwa. Hari umugabo wabivuze ngira ngo mu Tanzania wabivuze umuvuga butumwa wabivuze mu Giswahili cyiza aravuga ngo intumwa za Yesu walikataa moja nane wakati nane moja. Bishatse kuvuga ko Yesu yarababwiye ngo nibagende baricara ibicu munani umurongo wa mbere Stefano afuye bagenda badasezeye. Ndanababwira nti zimwe mu ngaruka z'insengero uyu munsi usanga urusengero rwubatse imyaka itanu nyuma y'imyaka itanu aho gukomeza rugasenyuka nuko itorero rigomba kubakwa ariko tukagaruka ku nshingano yo gushaka abazimi. Nanjye ndabyemera ko ndi mu batari mu kubahiriza inshingano ariko uwo mutwaro ndawufite ndagerageza gukangurira urubyiruko. N'uyu munsi inyamata nasize natangiye kwegeranya urubyiruko mbategura kuba abamisiyoneri byibura nubwo batajya mu bihugu bya kure ariko bajye mu bice by'u Rwanda dufitemo abantu bakiri mu mwijima bataramenya Yesu. Hari abantu bitwa abayumbe bari mu matorero cyane cyane yino ubwo ni mvuga ino ndagereranya uko byari bimeze iwacu. Iwacu twatuye ahantu hatari ubuyobozi cyane cyane bwa leta inzego za leta zidakora abantu bari basa n'abafite ijambo bari abapastori bubashwe mu buryo n'urubanza rwabaga mu muryango mu kiyambaza umupasiteri kugira ngo arukemure. Abantu bamaze kuza no kumishasha haza abayumbe. Abayumbe bamaze kuza bagira imbaraga bagira influence mu matorero abashumba basa n'ababatinye n'ubahangaye kugira ngo abacahe muri bimwe badakora neza mu itorero bakamutuka. Nimvuga kumutuka wenda n'ukumuharabika bakamwita wenda ngo n'umurozi afite ibihuru bihahamura abashumba benshi mu buryo noneho ba bantu babayumbe biganjemo ba bantu bagifite ubumenyi buke haba mu by'ubukamana no muri education isanzwe. Abantu bambabore ntabwo ndimo kugeneraliza ndavuga bamwe muri bo. Noneho biza kurangira amatorero asa narimo kugenda atagaciro aho ugera mu itorero aho gufashwa ukava wacumuye ukibaza niba itorero ririmo umushumba cyangwa ritayobowe bigenda bisa mu by'ukuri nkaho inshusho ya rya torero cyane cyane ry'abanyamurenge bari bazwi nk'abantu bemera Imana. Twebwe dukora itangazamakuru hari nk'abo tuganira mu yandi moko bakavuga ati twari tuzi ko abanyamurenge ari nk'Imana none basigaye bagira abajura bakaza bakaduhanurira bakatubesha bakaturya amafaranga. Donc bari abagenda bakora biriya bintu bitari byiza bayobowe badacahwa bisa n'ibirimo kwangiriza ishusho y'itorero. Pasiteri muri abashumba kandi turashimira zayo ni kuko iracafite umwihariko n'intangarugero mu matorero. Ibi bintu tubona muri amwe mu matorero y'abanyamurenge kuri none mubona birimo kuganisha itorero he? Urakoze cyane. Iki kiganiro ndumva ari cyiza cyajemo ibintu byinshi nanjye nahoraga nibaza wenda mpawe amahirwe yo kugira icyo mbivugaho
isuku bazabikurikira ari nacyo cyatumye nanjye aho ngereye muri Zion no mu byatumye nsenga Imana kugira ngo wende mfashe no kwishimira kumuhamagara nguye muri ADPR narwanye intambara isa nkaho ari yakajagari abantu bakwiye gusenga bakubaha Imana ariko kandi hakaba n'umuco wo kubahana n'umuco wo kubaha umuntu akiyubaha ukanubaha n'abandi pereye rero waruvuza abayumbe baje muri ibi bihugu ariko byatangiye kera aho twe twakuriye ntago babitaga abayumbe cyane abayumbe ryaje mu myaka ya vuba aha abantu bagendeye mu bihugu bitandukanye ariko aho twakuriye babitaga babusoka babusoka ni ukuvuga iki yari indirimbo y'ikibembe bakundaga kuririmba mu bitaramo noneho kubera umuvuduko waho bahuriye ari benshi babita babusoka noneho ngiye mu cyo bita ikomite y'ikabera ikabera kubera ukuntu wari umurimo uhuriwemo n'abantu benshi haje kuvuka baje gushyiraho komite mu matorero iyo komite itangira ariyo guhuza imfashanyo niba hano muri Grace bafite komite muri Ririze bakagira iyindi ahandi bakagira iyindi muri Muhana none ya komite igahuza ibyatanzwe bikoherezwe kabere bitangira ari komite isanzwe yoroshye nziza ikora neza none ya komite mu rwego rwo kugira ngo babone ibyafasha abantu bagira iyerekwa ryo gukora ibiterane imikutano imikutano itangira ari y'ikomite abapasiteri bari icyo gihe nabo basa nkaho navuga ngo nabo babaye nkaho sorry bameze nkatwe uyu munsi nabo bakomeza baza mu biterane komite iba yitangira ikavuga ngo muri Grace Tabernacle tuzatumira dufite igiterane tuzatumira amakorali dufite abavuga butumwa bavuye he abapasiteri baza kwisanga icyo bita imikutano ya komite batagifite igaruriro bamwe mu bashumba ngo batangire kubibona ubivuzeho kugira ngo bamucecekeshe we ntibamvugaga nk'uko bavuga uyu munsi ngo wenda ngo afite ngo araketse ngo afite ngo inkuba ngo afite ikisinzi ariko icyo gihe umuntu nawe wavugaga ko nyamu ni ibi bintu mu byitondere bavugaga ko ari kadesi nawe agahita aceceka aho bigereye rero muri ubu ngubu muri twebwe ndabivugamo ibintu bibiri mvuga kuri bagenzi banjye abayumbe kuko nanjye ndiwe kandi ejo narabivuze nti abayumbe ni twese kuko bazavuga ngo abayumbe bahaguruke ukabona bamwe baricaye kandi ni abakristo kandi ni abanyetoni ni nk'uko bazavuga ngo itsinda ry'abanyamasengesho ese abanyamasengesho ni bande abatari bo ni bande ngira ngo naba afite liste yabo yihariye yego nyine ari ukuntu abantu twese ukuntu duteye tuzatumenyera ibintu byavuzwe tukagira ngo niko kuri nigeze kubwira abantu umuntu akavuga ngo yubatse inzu ngo asiga icyumba cy'amasengesho ese ibindi ni iby'iki niba wasize icyumba cy'amasengesho icyo uraramo ni iki noneho icy'abashyitsi ni iki bamwe batari kwa mugana rero abayumbe bagenzi banjye kubaha n'indangagaciro y'ubukristo niyo waba umushumba wawe agucasha cyangwa akakubwira ko ibyo wakoze bitari byiza oroha imana ntirwanirirwa kandi imana ikunda bubashye uyu munsi ushobora bashobora kugucecekesha ariko igihe cyawe kikazagera imana ikagukoresha abashumba bagenzi banjye kuko urumva ngewe ndi mu mpu zombi abashumba bagenzi banjye nabo nibagerageze nibaba bayumbe nibo bayumbe bakuru nibaba bayumbe bakorane niba ari kuvuga ngo abantu benshi batekereza ko gusirimba ariko kuba umuyumbe no umuyumbe ni ministeri ni intumwa y'imana ni umuntu wamamaza ubutumwa ariko tubona icyo bakora cyane banaha n'umwanya bagaragara mu gusirimba niho ngaruka nabo nkababwira ngo ayo makuru bafite ni makeye kuko gusirimba ntabwo ari ministeri gusirimba si inshingano gusirimba ni adoration ni ukuramya
nyuma yo kuramya rero hari izindi nshingano nibo nawe azabwira abayumbe nkababwira nti rero natwe abayumbe ubutumwa si mu rusengero kwa kunda abavuga ubutumwa turimo dusimburana mu rusengero n'abayumbe nabo ubutumwa si biterane ubutumwa si ugusirimba ubutumwa si ukwerekwa ibyo ni impano zikuzitorero ariko abayumbe izina diganisha kukujyana ubutumwa wajumbe ni intumwa n'abantu bafite ubutumwa bagenda bamamaza Yesu aribo babandi waruvuze kwa kubera kutigishwa no kutubahana n'abandi bafite impano zo kwerekwa zitarezwe nibo bazihindura ubucuruzi cyangwa bakazihindura izo gukanga abandi noneho n'abakristo batoya bigatuma babiruka inyuma bose bakavuga ngo ugasanga umuhanuzi uri mu itorero pasiteri nta kivuga izindi ministeri zose zaracecetse ariko dufite ministeri eshanu zigomba gukora mu itorero niho waruvuze rero uti Zayoni muragerageza nabyo ntibyoroshye natwe turabafite abayumbe turabafite abantu bagize ariko kubera igitsure no gucyaha no kugira ngo twige cyane nibyo bituma kugeza ubu nta mukristo w'inyamata wasimbuka ngo anyake mikorofone cyangwa ngo nindangiza kuvuga ngo pasite ngo buretse ngo nanjye oya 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 ibyo ntabwo ari ubuyumbi byaba bibaye ibindi niba afite icyo ashaka kubwira itorero nabinyuze muri administration anyandikire cyangwa aze kundeba mushakira umwanya ariko kwitokeza hano mu materaniro ngubwo ngufite imana yakweretse none se ngewe yanyeretse iki nundi nawe nahaguruka hariya nundi ahaguruka hariya icyo gihe ntizaba ari itorero abayumbe twitonde twubahirize gahunda abashumba dukunda abayumbe tureke kuzana amacakubiri no kubafata nabo nk'abayobe kuko nabo buriya abayumbe nabo ngira ngo impamvu kenshi bakunda gukora ibintu nkabira nabo barakomeretse kwa hari abashumba nabo babashishura bakabajugunya hariya kimwe n'abayumbe nabo bashishura abashumba ubutumwa rero natanga twese twubahane buri rwego rukore mu mwanya waryo ubona akajagari kari mu makanisa yacu gategwa n'iki ari tubona makanisa acikamo abandi bakavuga ko ari ukwaguka ku murimo w'Imana aha ngaho uri muri uno muhana wa Kayole haho zari torero rimwe ubu ngubu hari amatorero 20 yavuye muri iryo rimwe uku ni ukwaguka ni ugucikamo biterwa n'iki ni inyota abantu bafite gukorera Imana ikampere ni inyota inyota abantu barayifite yo gukorera Imana ariko noneho cano uburyo bwo kuyikorera nibwo buteye ikibazo amakuru nyine turayafite kandi natwe niko byagenze niko bigenda hirya no hino haba mu Rwanda i Burundi Kongo cyane cyane muri Afurika ngira ngo niho bikunda kuba n'abanyafurika bene wacu barimo kujya hanze nabo byarabakurikiranye njye ngatekereza ko icya mbere ni inyota yo gukorera Imana ariko ikwiye kubanza yakagombye kugira abarimu bagirera kuko umuntu wese ufite usomye muri Samweli ukuntu Samweli yavuganye na Eli yari yaratakaje connection n'Imana ariko asigarana inararibonye bituma arera Samweli akura mu gihe Israheli yari ikeneye umuyobozi uku kusohoka no gucamwa amatorero ni nkaho byakabaye twohereje abamisiyoneri ni nkaho njye ndi pasiteri undi yavuka nawe yumva ijambo ry'Imana rimurimo agurumana wenda ntabona uko abwiriza akumva icyaba igisubizo nuko yafungura ikanisa ariko igisubizo si ikanisa nagenda ateranya abantu ababwirize nagenda turamutse tugize Imana idufashije tukagira umuyoboro w'abantu benshi bajya kubwiriza ubutumwa izi ntambara zashira gucikamo byahagarara kubera ko umuntu yaje agenda mwivuga butuma yamara umwaka akagaruka mu itorero rye gutanga raporo zaba ari inkunga bamufasha kuko urabona umuntu aramutse agiye gushinga itorero mu buryo bwiza arasezera agatanga umuhamagaro abashumba bakabugenzura reka mpere ku itorero ryagombye kwicara bigategura kubyara irindi noneho bakavuga bati bonfis twa kugize iminsi nawe ahangaha twabonye ko twagutuma ukajya kubwiriza
ubwo nukuvuga ngo izo nshingano itorero natwe ntazo dufite baba yumbe cyangwa se abapasiteri nabo bagurumana bashaka kubwiriza niba utangije itorero uriciye murindi menya makuru ko nejo nawe hazavuka undi nawe acemo uko wabyaye nawe niko uzabyarwa uko wavutse niko nabandi bazavuka niba nasohotse muri Grace Tabernacle ngatandukana na pasteri mututse cyangwa mubwiye ngo ntundusha edayere ndakurusha no kubwiriza ndakurusha amashuri njya mbona abakristo batagukunda ibingibi wa murezi nawe nuja gutangira itorero ejo hazavuka undi nawe ubikureka ariko inama nziza niba hari ufite umuhamagaro nasezere bamusengere kitorero rya mbere bafataga ba Paulo bakabohereza bagakusanya inkunga bakavuga bati muhire twasanze tugomba kumwohereza muri iki gihugu runaka agenda aje kubwiriza atangira itorero ubuzima bwe tuzabumenya tuzamuba hafi ibyo rero byose bitarimo gukorwa nibyo bituma yanyota twahereyeho iturika abantu bakayikoresha nabi ari uwasigaye agasigara afite umutima mubi ko bamututse ari uwagiye akajyana uburakari yagerayo ntakora inshingano n'ubundi yashakaga gukosora yego wenda iyo ntaje kuba umunyamakuru nare kuvuga ati sinemezanya nawe kubera ko ibyo tubona muri uku gucamo amakanisa hari ababikora bivuye mu miryango umuntu ari hanze akavuga ati wewe nshaka gufungura ikanisa hano kubera ko bamwe babigize business akaba yafata umuntu udafite umuhamagaro akamuha kuyobora yagera hariya bikamunanira kuko si byibwe abandi bashaka icubahiro usanga amatitre yaragwiriye umuntu akumva ntari satisfied kuba yakwitwa pasteri gusa yabaye bishop yabaye apotre inzego zose zihari ibyo bintu mu by'ukuri ndagira ngo tunagaruke ku rwego none uri general muri Afrika iyo ubona ubu bwinshi bw'amatorero bwuzuye muri Afrika niki burimo kudufasha kuko iyo dufashe reference mu bindi bihugu birimo abarokore biteye imbere haba mu Bushinwa haba Swiss usanga igihugu cyose gifite amatorero 30 kandi abantu bateye imbere niba ari abasenga barasenga ariko wagaruka iwacu nko muri Congo wagera Kinshasa ugasanga hari amakanisa 200 muri capitale gusa utagiye mu gihugu cyose ubwinshi bw'amatorero ko tubona ari abashumba n'ubundi b'abanyafurika nibo bakenye ari abakristo nibo bakenye aribo bagombye no gufasha abantu ahubwo baragenda bakaza baje gusaba n'abantu batarakizwa uje kubwiriza abantu aho bari bakwitezemo ibyishimo ubufasha ahubwo urababaye kubarusha paste ibi bintu by'iritorero birimo biragana yeah. Urakoze cyane nge nari nashubije mu byitorero rya kagombye gukora ariko noneho tugarutse uyu munsi amacakubiri kugucikamo nahita ngaruka mu isomo bita isomo bajya biga bita theologie pastorale cyangwa se kwiga ku muhamagaro iryo somo abanyumva wenda bashobora kunyumva nabi ariko ngiye mu gisubizo nanjye naguha aka kajagari abatangira amatorero bashaka ibyubahiro abatangira bashaka business abatangira bavuga ngo ni itorero ryacu natwe tugira umupasiteri mu gisubizo kimwe ayo sama kanisa ayo sama torero kandi subiye muri iryo somo bavuga iyo biga umuhamagaro bavuga ko byibura mu mihamagaro yose harimo imihamagaro ibiri hari umuhamagaro wo kuva mu byaha hakava akaza n'umuhamagaro wo gukorera Imana muri uyu wo gukorera Imana bakashyiramo iyindi yitwa imihamagaro ariko atari yo hari uhamagarwa n'Imana hari uwihamagara hari n'uhamagarwa na bene wabo cyangwa se abantu runaka nk'umuntu akampamagara akavuga ati ngiye mfite amafaranga nzakubakira urusengero nzakugurira ibyuma nzagura intebe nzaguhemba imyaka ibiri nawe uzaba umaze kwiyubaka iyo ni business ni nk'uko yafungura uruganda rwo gukora intebe akambwira ati inyamata hari kuba ku kibuga cy'indege ndifuza ko dukora uruganda rw'inkweto ni kimwe nuko gusa byitwa ikanisa ariko ni kimwe na wawundi
noneho bakavuga ngo uwahamagawe n'Imana agira umutwaro aca bugufi anyura mu ntambara uwahamagawe n'abantu baragenda bagereye bakamusika uwihamagaye umuhamagaro ure expiringa umuhamagaro ba expired ukarangira kandi na ugenzuye amatorero menshi n'abantu benshi umugwi imihamagaro yararangiye bamwe baratashye abandi baracyari muri business kandi nazo zizataha abantu nibaharanire guhamagarwa n'Imana yego niba ufite amafaranga ukumva urashaka gutangiza itorero senga Imana igushakira umuntu wahamagawe kandi barahari icyo kugira insengero nyinshi muri Afrika zidafashe zitadutunze ahubwo rero ugasanga pasteri aramafata n'ubutunzi bwe akagurisha imodoka ye akagurisha imitungo ye kugira ngo yubake urusengero mu myaka iri imbere ukwisigenda itera imbere nitumara kugera ku rwego abandi wavuze naho bageze natwe bizagabanuka bizashira rero niba umuntu agiye gutangira itorero muri Kenya mu Rwanda hehe nagerageze ashaka umunyamuhamagaro kuko umuhamagaro niwe wubaka itorero ariko izi nsengero nyinshi inyinshi sizo wanabivuze nawe neza ni business na marushanwa natwe mwacu tugire pasteri wiki uzagira gute mwashatse amafaranga mwashatse ko mucuruza mwashatse ko mukora uruganda mugasenga nanone nje nkagaruka nkavuga ngo nuko kugira amasengero nyinshi gucikamo gutangira wagiye he nditangaho urugero iyo nza kuba umuntu ufite inyota yo gutangira nanjye ngo ngire izina rikomeye kuva mvuye muri ADPR nari mfite ubushobozi bwo gutangira nari kandi sinagomba sinje wari kubura batera nkunga sinje wari kubura abakristo bankurikira ariko nasenze Imana nkumva umuti murananiye kumva niba naringize imyaka muri ADPR 13 nintangira ku ruhande ni ukuvuga ngo nubundi babandi nari mfite nibo nimura nkabajyana hari umugabo umwe w'umuhanga mu Rwanda sivuga izina rye yaravuze ngo amatorero ngo umuntu ari mu gufata amafaranga yari muri uyu mufuka yawushyira muri uyu akagenda abwira abantu ko yungutse bishaka kuvuga ngo niba mvuye muri ADPR ngatangira itorero nta bandi bantu uzatangiriraho zahera kubona kuye muri ADPR kandi sibyo ahubwo wagenda ukajya ahandi nibwo naje gusenga Imana nyine kugeza igihe naje kubona aho nyunkora n'uyu munsi bitavuze ko ndamutse ngize umuhamagaro wo gutangira tatangira ariko se nintangirira hafi ya Nyamata ni ukuvuga ngo abakristo ntibaza bose ariko byibura sinabura igice kimwe kinkurikira rero mu gisubizo cyumvikana nubwo mvuze byinshi ibyinshi si insengero ni business yahinduye izina ariko kubitandukanyaga n'abahamagawe bose bagira intambara ariko cyonzi nuko wihamagaye bizarangira wahamagawe n'abantu bazamusika yewe n'uyu wa watanze amafaranga agaha umuntu udafite umuhamagaro bazakorogana bazakorogana bashwane baburane umuriro wake rero dusubire ku murongo w'ivuga butumwa ryuzuye umuntu niba yahamagawe kuko hari ushobora kumuvuga butumwa ntabiri na pasiteri hari n'ushobora kuba pasiteri ariko akaba adashobora kuyobora itore ziriya ministeri eshanu tuzigarukemo dusenga Imana isubize ibintu ku murongo kandi natwe tugira indangagaciro zo kubahana bituma twongera kubaka umubiri wa Kristo kugira ngo do closing aha twahoze twibanda ku iyobokamana ndakubaza ikibazo kimwe hanyuma tuze kugana ku musozo tuganira ku byi wacu kuko numvise nabyo bikoraho Zion Temple uyigizemo igihe tekereza ko igihe wayigiyemo umaze guhabwa inshingano hari ari bwo havutse ikibazo mu itoro rya Zion mu Rwanda bisa nibizanye urusaku ndetse nko gucikamo nkuko tubivuga ahandi ariko nibwo twabonye intumwa Paul gitwaza hagarara hariya kuri paruwasi aravuga yemye
avuga ubutumwa abanyamurenge bazanye mu Rwanda kuko hari hajemo n'amacakubiri y'amoko ikibazo kirarangira n'ubu ngubu zayo nihagaze neza niki wigiye kuri zayo niwabwira abandi bapastori bafite amatorero ahatandukanye ku isi barimo gukurikira urakoze cyane nkuko nabivuze kare zayo ni nyimaze mu myaka 12 icyambere zayo ni wenda ntaravuga icyo nayigiyeho cyangwa nabwira abandi zayo yagize umugisha wo kuyoborwa n'umugabo ufite umutima wagutse wagutse gute ukurikije aho yavukiye nawe na naho akomoka n'urwego agezeho tibihura ari ku rwego rurenze wagira ngo siho yavukiye iyaza wenda nkavuga ngo zamureba keshi yampagaze imbere yabwigiriza kavuga ngo iyaza kuvukira mu bindi bihugu byateye imbere ubu ngubu sinzi cyabayoboye ariko nanone Imana yo mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka Imana irabemera muri Zayoni tekereza ko ikindi ikintu nabwira abandi bashumba cyangwa se nandi matorero ni ukugerageza kubahana kuko njyewe ndi mu bapastori bayoboye paruwasi n'abandi bagenzi banjye tubana muri Zayoni ikintu mbona dushyira imbere cyane ni ukutagisha impaka umuyobozi wacu niba tubwiye iyerekwa akatubwira tugiye gukora ibi tugakora inama twese tukabyemeza nta bandi basubira inyuma ngo umuntu ajye kuvuga ngo yango nje wenda ngukiye mu ijambo namwe mu mwita dadi tudukunze kubona kuri none abashumba bamwe bavuga ati uyu ni dadi uyu ni mami ugasanga umukecuru arimo arita umwana muto ngo ni mami ndirimo ndabibona kuri none apostol mucubahiro mumuha mu mwita gutyo cyangwa ubona ibyo bintu bikwiriye tumwita intumwa Paul Gitwaza mucubahiro tumugomba yego harimo abamwita harushobora kuvuga father spiritual father yego spiritual father cyangwa nyine bakagarukira kuri father gusa cyangwa maza ibyo ndi sitegeko yatanze biterwa ni ari ukuntu wubaha umuntu cyangwa umukunda bikagera ku rwego rw'uko wewe ukoresha amazina wumva ushaka ayo ni amazina y'ubwisanzure ariko ntabwo ari itegeko muri Zion ngo abakristo bose cyangwa abashumba bose nibajya kuvuga bavuge dadi cyangwa fasa oya byaterwa n'umuntu uko we yumva umuyobozi amumezeho rero andi matorero nibagerageze umuntu niba ari umuyobozi wawe mu byukuri mu buryo busanzwe wenda hari giye wagera hirya ukabona hari ibyo adakora neza ariko iyo umuntu yiswe umuyobozi byanga bikunda hari imigisha hari amavuta hari icyubahiro Imana iba yamuhaye kugira ngo nawe ugiriremo umugisha ni ukugendera muri ya mavuta nanjye ndamutse aho ndi umushumba umuntu wese ureka mvuge ngo utandwanya cyangwa se utamvuga nabi tegereza ko azabona umugisha kuko tuzakorana neza azagira amahoro nanjye nyagire ariko natangira kundwanya ari njyewe nzahangayika nawe ahangayike akorera Imana nabi uyu munsi ndambwira abantu nkababwira ngo niba uri mu itorero ukabona sisiteme hari ijambo riri muri Matayo 11:28 rivuga ngo mwese abarushya n'abaremererewe umurongo ujya kurangira uravuga ngo kuko kunkorera bitaruhishe ngo n'umutwaro wanjye nturemereye ubundi mu murimo w'Imana ntabwo haremera itorero cyangwa imirimo haremera sisiteme njyewe mbona sisiteme ya Zayoni intumwa Paul Gitwaza yashyizeho yorohera umuntu wese kuba ajya nabivuga kenshi akatubwira ati iyi sisiteme njyewe numva umwuka arimo kunyoboramo umuntu wakumva imubangamiye wikwiri guburana wikwiri gusakuza hirya ngwino tubivugane nibiba ngombwa nkurekure uje gukora umuhamagaro wawe nandi matorero rero niba umupastori ubona mushumba wawe bishop apotre atarimo gukora sisiteme neza ukabona wendu ntiwamugira inama ngo bihinduke vamo gahora gusengera gusabira umugisha ugende aho kugira ngo duhorane intambara n'umwiryane no kuvugana nabi no kwirirwa abantu bamwe bavuga ngo
mushumba wacu numupagani yaraguye ibyo bintu nibibi cyane niba ubona ari umupagani musezere uje ku umukristo hirya ku ruhande Pastor reka muri iki navuga ari igice cyanyuma dusoza yego mu nyigisho wagiye utanga wagarutse ku bibazo twagize mu gihugu nk'abakongomani by'umwihariko abanyamurenge ndetse n'abatutsi muri kiriya gihugu ushishikariza abantu kumva ibibazo twagize no kubigiramo uruhare mu gushaka ibisubizo kuri none ntekereza ko umunyamurenge wese umaze guca ubwengazi ikibazo twagize ariko nanone muri rwagwego twavugaga ko usanga abanyamurenge benshi ubuyobozi bafite aho bari nk'amatorero ariyo bahoramo ariho hagombye guhera wenda kumvikanisha ikibazo bamwe mu bapasiteri bakumva ko bitabareba wenda baba bishize muri politike badakwiriye kuvuga ku bintu by'igihugu hari nabahagurutse bamwe bapotera abanyamurenga akavuga ko yewe ari nicaha umuntu w'umukristo kugenda ngo giye gutabara iwabo iki kibazo uruhare rwanyu mukuriye kukigiramo kabashumba rukwiye kuba uruhe ya iki kibazo nacyo kidusaba abantu babyumva badakwiye guceceka hari umugabo umwe w'umuyobozi wigeze agira intambara ahantu z'abantu bamuhagurukiye bamurwanya afashe agiye kuvuga diskuru aravuga ngo ntiyababajwe cyane n'abamurwanya ngo kuko yarazi ko kumurwanya kwabo batamukunda ngo ariko icyamubabaje ngo ni uguceceka kw'abamukunda ikibazo cyaziriya ntambara muri Kongo zo gusubiranamo kwa moko ubwoko bumwe bukumva budashaka ubundi mbere ndabanza kugaruka kuvuga ko itorero ryaracecetse sauti ya kanisa ijwi ry'itorero nanjye ndimo itorero niryo ryagombye kuba ryaravuze mbere rikadeklara ubumwe bworoherane muri ni ukuvuga ngo iyo tuvuga Kongo intambara kenshi uzisanga muri Kivu zombi wamanuka wajya muri Kivu y'Amajyepfo ugasanga ni uturere dutatu na karere ka Uvira na karere ka Mwenga na karere ka Fizi noneho gatuyemo amoko atandukanye aya moko bamwe bakumva igihugu ni cyabo barashaka kwirukana abandi itorero aho mvuga ko itorero ryacecetse aba bantu bose barimo gufata intwaro bagatema abandi bagatwikira abandi aba bantu n'abaririmbyi n'abayumbi n'abakorari n'abaprotokole n'abapasiteri rero twagombye gufata iya mbere mu gukangurira abantu kubana neza mu gihe rero byaturenze bikaba ngombwa ko hitabazwa inzego za leta mu guhosha amakimbirane hagomba kuba icyo bita ubutabazi umutima wo gutabara umutima wo gufasha umutima wo gukura abantu mu kaga hari ijambo riri mu migani rivuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba ugize neza kubimbaza kuko nabonye utu audio twinshi bagenda baducamo twatundi bacamo bakagenda batwohereza nabonye abantu benshi batungarurira ibyo navuze ndabisubiramo ntabwo twakabaye ndavuga mu bwoko bwacu ariko nanone nkangurira n'andi moko cyane twabanye mu gace ka Fizi niho nakuriye abanyamurenge ababembe abafurero abanyintu nongere nzamurijwe imvuga ngo kubashobora kumva ururimi ntacyo dupfa twese tuva amaraso twese turasonza twese dukeneye iterambere twese dukeneye kubahwa no gukundwa dushaka uburyo duhuza duhagarika intambara tubane mu mahoro nk'uko byahoze mu gihe icyo kitaragera buri bwoko wenda rukaba bufite uko bushaka uko butabara amaraso yabo arimo kurengana ndagaruka rero kuri bene wacu umuntu wese ahwari kufata ukwezi kugashira umwaka ukarya ukambara uri kumwe n'umudamu wawe n'abana bawe
hari bene wanyu maraso yawe arimo kuburi cyarya n'icyo yambara n'isabune n'isukari n'umunyu uwo mutima si mwiza. Ndabakangurira ko tugira umutima w'impuhwe no gufasha. Hari benshi nyine iyo umuntu avuze gutya muri komantere bakavuga ngo none se ko aravuga ngo we yakoze iki ngo natubwire ibyo yakoze. Urabizi nyine ya liberté d'expression tugira umuntu ahita avuga atabanje no ku wenda agiye mu gikari namubwira ibyo nakoze n'ibyo ndi gukora ubu ngubu si ngombwa kubivugira hano. Ariko gukangurira abantu bose aho bari mu bihugu byose ari abari ruguru turabashimira ngera no kuri icyo kibazo cyo gutabara. None se gutabara kubaye icyaha gute? None ubu uhuye n'umuntu mu nzira hano mu muhanda uri pasteur ukabona umuntu afite icyuma arashaka kugitera undi kandi ufite uburyo watabara uwo muntu ntibakimutere. Ese uramutse utabaye nibwo ukarokora uriya muntu? Nibwo waba ukoze icyaha? Cyangwa icyaha ni ukurebera uwo muntu bakamwica ureba? Rwose gutabara ntabwo ari icyaha. Dusomye Bibiliya yuzuyemo ubutabazi. Ba Dawidi bagenda keretse wenda afite indi Bibiliya wasoma bigahita binjana mu gitekerezo kimwe nigeze nsoma ahantu kivuga ngo Abanyafurika cyangwa se reka tuvuge ubwoko bwacu cyangwa abakongomani Isiraheli irinzwe na nuclear, zirinzwe na nuclear ziriya zibyogajuru birinda ikirere hanyuma ngo Abanyafurika bakarindwa n'Imana ya Isiraheli. None tukibaza aba bitirirwa Imana ko barenze urwego bakajya gushakisha izindi mbaraga zibarinda, twebwe tukajya munsi y'Imana ya Isiraheli gusa? Kandi nayo yaraduhaye ubwenge ku buryo wasimbuka ikibazo ku buryo wakumvikana na mugenzi wawe ntimupfe. Njye n'ubu njya ntekereza ngo kikabera ukuntu Abanyakabera bapfuye. Igitaramo cyahabaga iyo kiza kugira tuza kugira ubwenge icyo gihe tukagira abarinda haruguru y'ikabera n'ubu habagihari kuko uyu munsi mu minembwe hahari hari abagabo batanze ubuzima bwabo. Aba bagabo rero n'abakobwa abahungu n'abakobwa niba njyewe ntari mu minembwe ngo ncunge umutekano ariko basi namwoherereza n'ikiro kifu namwoherereza isabune ariko ngakomeza no kwigisha aya moko yandi nibuna muri nkota nibarambika intwaro hasi tubane mu mahoro. Wenda tutaraje no mu yandi moko uvuze ushima abagize uruhare mu gutabara iwabo ubwoko bwabo igihugu ariko nanone tukagira na bamwe muri twe nabo batarumva ko batarumva agaciro kabarimo gutabara uhereye ku bagiye bari mu gihugu abaturage bari hariya birwanaho ukagaruka n'abatanga imisanzu nk'uko nabyo bishishikariza abantu hari ababigwanya bakumva ko imisanzu ntadakwiriye n'abari hariya wenda bari ku nyungu zabo abo na abavandimwe bacu b'abanyamurenge byo ubona biterwa n'iki? Biterwa n'ibintu bibiri. Icya mbere reka dutegereze ko nabo bazabyumva kuko sintekereza ko nabo bishimira ko uyu munsi iwacu twakabaye uyu munsi tutari kuvuga aho twakuriye harazimye burundu kuko sintekereza ko bari bagera muri urwo rwego. Ariko kandi nanone ntatinye kubivuga ntabwo bivuze ko abantu bose tuvukana bazagira imitima myiza harimo n'abagambanira bene wa harimo n'abica abavandimwe ibyo byose mu isi yose bibaho mu moko yose bibaho mu byabaye genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda hari abatutsi bagambaniye bene wa baguza amaraso ya bene wa aba barahari. Kuvuga kumva rero ko mu banyamurenge twese twagombye tuvuga ngo hari umuntu umwe witandukanyije n'abandi udashaka ko iwacu hatabarwa udashaka ko hafashwa uwo nguwo aratubabaje ariko kandi ntatangaje kuko dusanga hari n'abateza akagambane kugira ngo bene wabo bagubwe nabi ariko ntibyatubuza gushimira abatabaye no twebwe tubyumva no ahubwo ndakangurira ababyumva bose niba bizanashoboka twongera umusanzu kuko
wenda nunyemerera mukanya ndaza kongera ikindi indi message itari etari ukugarukira kugutabara gusa ahubwo bitewe n'ubushobozi abantu bafite twige n'iterambere uburyo bwo gufasha kariya karere bitari ukubaha umutsima gusa n'igikoma bitari ukubaha amata kuko ni ibintu bitoya bishira ariko ngashimira ni nibindi bigo bikomeye wenda nirinze kuvuga amazina kuko hari igihe uvuga izina utavuga irindi bakagira ngo none wabogamye ndashimira abantu bose bakoresha imbaraga kugira ngo uyu munsi abantu bacu bareke kuburara bareke kubura uko bivuza abatanga imiti abatanga imyenda abatanga abatangije amashuri ibi byose izi imbaraga ziracyari nkeya nkangurire bene wacu batabyumva mu byukuri nibagira umutima woroshye kuko kugira iwanyu n'abandi bagiye mu bindi bihugu bazabagera igihe barushye mu mutwe bakajya kuruhuka iwa takirutiye wabo umuntu ni kuko kitakurutira umubyeyi wa muri abashumba murasenga mu byo musengera musengera n'igihugu twebwe abato rimwe na rimwe twumva muvuga ngo bamwe mu basenga ati hari amasezerano Imana yavuze ko izaheza abanyamurenge igihugu niba musenga ko abantu bamaze kuruha bari mu mibabaro ni kiye cizere waha abantu kuri none bagukurikiye igihugu ko tuzi ko abanyamurenge n'ubundi bafite igihugu ari muri Congo malgré ko harimo ibibazo ni ikindi gihugu gisha se ni kiri akizakira niba ubifite amakuru wabitubwira urakoze cyane ni kiri akizakira ariko kandi mu mikorere y'Imana no mu masezerano uso reference tugira nuko nyine tuza tuyivuga abo twari kumwe nimugoroba narimo mbabwira ngo tuve ku Imana ya makuru yo mu makuru ahubwo tujye mu Imana y'ibikorwa usanga turimo tusirimba hano tubwiriza cyane nange ndi mu bantu bavuga cyane iyo ndi kubwiriza ugasanga twasakurije abo turi kubwira tubabwira ukuntu Imana ikomeye izadutabara iya Imana ishoboye byose twasohoka nkabanjye ari njye ugaruka kandi kubabwira ko ibintu bitazashoboka ni ukuvuga ngo nari mu rusengero mu Imana y'amakuru ariko kuri tere ntabwo nizera ko Imana ishoboye mu masezerano ya kiriya gihugu nuko dusenga erega ntabwo ari amasezerano ya kiriya gusa ni amasezerano y'isi yose Imana yiteguye gutanga amahoro ariko kandi icyizere kirahari niba uyu munsi imyaka igiye kuba 8 abantu baryamye hariya none se Imana izakiduha izabanze sidukure hariya ibone kukizana ntabwo izakiduha ngo mu gitondo dusange gusa yakase imihanda yazanye amastade yazanye ibitaro yazanye kaminuza yazanye amashuri yazanye inganda ntabwo bishoboka ahubwo muri aya masezerano reka dukomeze dusenge tuhugurane abafite amafaranga bayazane abize ubukorikori abize imyuga abize kubaka bagende bajye kubaka igihugu kandi kiriya iyo bavuga ngo Imana izaduha igihugu turagifite ahubwo uturere twabayemo nitwo tudafite ngo duture nk'uko byari bisanzwe ko twigeze kugituramo cyo ndibuka n'umwana rwose twagendanaga n'andi moko twigana dusangira amasoko mu biterane igiterane kikabera kigeze kubera ibaraka abantu basengaga mu ndimi zose abantu basengaga mu kinyamurenge iringara igiswahili igifaransa abaruba buri bwoko bugahagararirwa iyo shusho niyo Imana irimo gusezeranya ko nituramuka dushyizeho umwete abantu bakubahana abantu bakumvikana izongera iduha igihugu cyiza kuko cyari kimeze mbere abanyamurenge kuba bataragira esprit ya patriotisme abenshi bavuga ko bishobora kuba biterwa n'urugomo rubera mu matorero cyane cyane mu bijyanye n'iyobokamana aho usanga abasore bose barahugiye mu gisirimba usanga bahora mu bitaramo hano haba igitaramo cyane akazi rimwe kugeza na gatanu ni posho n'amakwe ninga n'amateraniro uwo mwuka rero ugatuma ibi by'iyobokamana bibatwara umuntu akumva afite inyota yo kuba evangeliste yo kuba pasiteri ariko ntatekereze ko kubaka igihugu hakenewe ko tuje muri domaine zitandukanye
yewe na kwa kugikunda ntabifitiye umwanya we n'umugenzi ugana mu ijuru. Ico kintu pasteur ubona cyo kuba abajene benshi duhugiye mu gisirimba bitari kuhuga tari distraction dutesha igihe kuba twakimura ibazo biri wacu. Munyigisho nakuye ku muyobozi wanjye intumwa Paul Gitwaza uyu numwaka wa 2025 Imana yaramuhaye yerekwa yitwa Afrika haguruka. Hari inyigisho bajya biga cyane ngira ngo uzazi urazikurikirana bise imisozi irindwi. Hari umusozi nihuse, hari umusozi w'umuryango umwana avukiramo yavamo akajya mu musozi w'iyobokamana ariho baza kumuhesha umugisha, yavamo akajya ku musozi w'uburezi ariho yigira amasomo, yava ku musozi w'uburezi akajya ku musozi wa politiki, yava ku musozi wa politike yavuye ku musozi w'uburezi ajya ku musozi w'ubukungu, yava ku musozi w'ubukungu akajya ku wa politiki, yava ku wa politiki akajya kuwitangazamakuru ariwo uyu nguyu mufite, uwa nyuma ukaba umusozi w'imikino n'imyidagaduro. Iyi misozi bayigaho kubera iki? Ni uko basanga abantu bose barirunze ku musozi umwe. Umusozi w'umuryango dufite abarimu bakeye. Uyu munsi amakimbirane ari mu miryango ni uko tudafite abarimu cyangwa se ngo abantu tubigishe mbere tubategura mbere yo gukora ubukwe. Usanga umuntu agiye gukora ubukwe bakabonana na pasteri isaha imwe, nabwo bari bize bahamagara bagiye gushaka imyenda bazambara, imodoka, ibikinini. Noneho buracya kuwa gatandatu umuntu bakamusezeranya nta makuru afite y'ibyo agiye gukora, uwo musozi ukaba urasenyutse gutyo. Twaza ku musozi w'idini ariwo nguwo ndaza kuwuvugaho gutyo, dusanga abantu bose twinjiye muri rya dini ariho ngenza agaruka n'inyigisho zo muri Afurika haguruka n'abandi nanjye nazitangiye kera nkiri na ruguru, kibaza ni gute umuntu yasenga akaba umukene, ni gute batubuza gucuruza inoro ziri aho tuvoma, ni gute batuma bavuga ngo umuntu ngo nacuruza ngo yabaye umupagani. Ni ukuvuga ngo rero umusozi w'idini aba basore bose n'aba bakobwa n'abagabo n'abagore twese twinjiyemo nashobora kubyita ibintu bibiri. Icya mbere ni ubunebwe, icya kabiri ni amakuru makeya cyangwa se yo kubura abigisha. Ariko nanone ntanatinye no kubivuga ko ari igihe umuntu avugira ibintu hano bakagira ngo yavuze nabi cyangwa yatukanye. Harimo n'ikibazo cy'ubujiji cyo kudakenera kwiga, kudakenera guhishurirwa. Ariko nongere mbwire urubyiruko cyane cyane ndanya nababwira no mu rusengero ngasanga nabivuze, hari amakuru y'abamisiyoneri baduhaye atuzuye, badukuye mu isi batujyana mu ijuru kandi twagenda. Bamwe bamaze imyaka 80 abandi 70, ubu nanjye ngengeje 50. Igihe babivugiye iyo ngenda ubu nta kibazo mbafite. Ariko iyi myaka yose namaze ntagiye ngomba kubaho neza, nkambara neza, nkarya neza, karara heza, kandi ibyo si impano, birashakishwa. Abahungu bacu gusa na hano muri Kenya nasanze mu myaka ya yindi wavugaga tugitangira 2017 ngera hano abenshi bari bataratangira gukora. Ariko kubera realite y'ubuzima urya ruko wakoze ujya mu nzu y'abandi ruko wayishyuye bitangiye gusobanuka. Kubu turi mu gutarama ibigoroba aho maze kimwe rumaze hano, kumva wayoboye gahunda ngo abantu bose mureba hano ngo abenshi basibye akazi ngo abandi bakavuyemo. Okay, hari realite twanga byanga bikunda iza dutegeka. Abagiye hanze mu bihugu bifite akazi gahemba neza, tekereza ko batagisenga amasaha menshi, amasaha amwe nayo gukora andi nayo akazi. Ari naho mvuga ngo dushaka abarimu batwigisha none uko dukoresha amafaranga, kuko ubu natwe dutangiye kuba mu isi y'amafaranga. Akoreshwa te, tuyazigama gute, utanga icyacumi gute, wizigamira ryari, ufasha abandi gute? Twemere nanone tuze umusozi w'idini rero. Hanyuma mwebwe ku musozi w'itangazamakuru rwose ibi muri gukora nibyo, mureke gucika intege, wenda namwe ntimuragira ubushobozi bwo kwagura ministeri yanyu. Ariko kandi abari ku musozi w'ubukungu, abacuruzi, abari ku musozi wa politiki, ari nawo
ngira ngo abamisioneri nabo none batumye tuta kandi ako naringize ngo nkakubaze kuko bene wacu batinya politiki iyi vuze bumva ari tabu bitabareba ari ugiye gupfa ibyo urabivuga nuko uvuga nyine byose birasana ni imisozi irindwi navuze yes. ariko politike no kuyobora itorero ni politike iritangaza makuru ukurikora kugira ngo ubone abantu benshi bari kurikira ni politike umucuruzi kugira ngo abone ibyashara bye bigurwe ni politike umworozi kugira ngo yorore neza abone umukamo imitu amatungo ye abyibuhe akundwe ni politike rero ibi byatumye batubwira ngo kujya muri politike ngo ni cyahango ngo umuntu ntiyaba gisenga tekereza ko atari byo ni amakuru atuzuye ahubwo n'ikindi twagombye gutegura abanyapolitike mu bana batoye usanga kenshi tuvuga ngo twenge ngo dusengere ngo umuyobozi w'igihugu runaka tugasenga ariko usanga turimo gusengera deja uwagiyeho ntidutegure uzajyaho mu yindi myaka bamwe bakabihunga abagabo bacuka nugiye muri politike wa mugani nawe ugasanga ntakijya mu rusengero ariko impamvu giye mbona batajyamo kenshi tekereza ko ari no gutinya imyumvire tubashyiraho mwese uko namwe ngo murakishijwe umuntu yaba nta n'imyanya gikomeye turagira wenda uwo twigeze kugira ni vice president ariko icyo nkundira nuko na wasenga ziriya mbaraga rero z'abari abayobozi basenga kandi bari muri politiki nizimanuke bagapangwa ejo bazaba ministre barumuna bawe ejo bazaba guverineri bazaba generale amen kandi bakorera imana baze basenga imana ni umugambi w'imana ku buzima bwacu dusoza naguha umwanya rero wari wambwiye ko hari inama watanga kubagukurikiye twaganiriye byinshi ariko mu by'ukuri ikiganiro ndizera ko abantu badukurikiye bari mu mavuta menshi naje nari ndimo gufashwa hano imana ishimwe cyane mwatanga inama tugasoza pastor inama natanga nuko aba icyo nakivuzeho gatoya mvuga abantu bumva ibintu wenda reka mvuge mu bintu bitatu abayumbe bagenzi banje imana yaduhaye amahirwe yo kuduha ijambo mu ruhame mu Rwanda niwe wagira terme nziza ivuga ngo ntibavuga bavuga hari ibitavugwa hari n'ibigomba kuvugwa umwuka wa intellectualism uzatuzemo niba uhagaze imbere y'abantu wishaka gukonvenka abantu bose vuga icy'ingenzi mu mwanya wacyo cyiza hari ijambo riri mu migani rivuga ngo ijambo ngo rivuzwe neza ngo rimeze nk'amatunda y'ifeza ngo kumbehe y'izahabu ikintu kivuze mu mwanya niba baguhaye mikorofone ntabwo ari umwanya wo kuvuga ibintu byose baba uturaguritse aho ngaho ngo abantu menya ko harimo abantu bakuruta harimo abantu bakurusha kuvuga ni umwanya gusa Imana iguhaye abayumbe bagenzi banjye rero bapasiteri b'abayumbe abahanuzi b'abayumbe abavugabutumwa b'abayumbe tujye dukoresha n'iminota mikeye umuntu navuga ngo turashoje byubahe ejo harahaye ariko nk'iminsi mbona bavuga ngo turashoje umuvugabutumwa ngo yaye umuyumbe ngo yaye ngo nimureke ngo umwanya ngo uracyahari rwose tuhindure ibyo bintu abashumba bagenzi banjye tureke gucika intege ntabwo tuzayobora abamarayika bose dufite abatwubaha dufite abatwumva dufite abatunaniye dufite n'abatadukunda birumvikana abayoboye amatorero bashumba bagenzi banjye nimureke twihangane turere cyane cyane tumanure mikorofone n'amabafure muri Sunday school kuko niho dufite icyizere aba bantu bose babayumbe nanjye ntabwo twabonye amahirwe yo kugira abaturera abamenta cyangwa se abamentazi niba ari benshi ngo badufashe dukuri icyanyuma bene wacu ni iki twakora kugira ngo duhuze imbaraga uyu munsi ku misozi y'akarere ka Fizi ka Uvira na Mwenga ku misozi y'umurenge tuhororere inka cyangwa se tuhashyiri isoko mpuzamahanga ku buryo twagemura inyama tukazigemura Kigali tukazigemura Nairobi tukazigemura Kinshasa kubera iki twebwe ibintu bikomeye tutabigira ni iki twakora kugira ngo
uyu munsi izina ry'umurenge ntabwo rizavugwa kubera abanyamurenge rizavugwa kubera produit zihaturuka ese gapangwa na mugenzi wawe nta buryo mwategura ikipe y'umupira w'amaguru ngo izakomere umunsi umwe izaje gukina n'amakipe y'ibindi bihugu ese nacyo ni cyaha niki izo nama rero nizo numva amahirwe ngize abankurikira bose abagiye muri Amerika abana batoya mwabakize yego ndabizi barimo ariko ntibiraza cyane tubohoke isi Imana yarayiduhaye mu gihe Yesu ataraza tumwiteguye azasange dusangira abandi dusangira n'abandi buzima noneho ngirantekereza ko abantu benshi ntabwo gukushyiraho kampani yo gucuruza inoro yo gucuruza imbaho yo gucuruza amabuye y'agaciro kikiri icyaha mu gihe mu gihugu urimo gapangwa ushyireho kampani muri Nairobi yubahirije amategeko y'igihugu ucuruza inoro ejo ni ingaruka uzajyane muri hoteli unyishyurira indege cyangwa se nanjye ninza ngutera inkunga ubwo ni urugero ntanze ariko twakora n'ibindi byinshi rero ndashimira ubutumire bwanyu ndashimira badukurikiye ndashimira itorero rya Grace Tabernacle banyakiriye ndashimira igihugu cya Kenya ngize mu iminsi mu mutekano ndashimira igihugu cy'u Rwanda imyaka nkimazemo ndashimira igihugu cya Congo cyambyaye ndashimira abakozi b'Imana twakoranye bari hirya no hino injili inaendelea mashujaa wa imani watayihubiri injili ya mwisho amen amen turabashimiye pastor mwakoze kutwitaba mukaduha umwanya ndatekereza kuri umwari mu mwiza abantu baze badutegurira ibitaramo muhuguru rubyiruko kuko arizo mbaraguritse nizejo nizanone dukeneye message nkizi reka mbashimire mwebwe mwadukurikiye muri hatandukanye turabakunda cyane nimukore subscribe hano nanone pastor afite ibintu byinshi abakenera ibibazo biri private muzabe mubaze azabasubiza ntekereza ko azwi mu gihugu arimo nahandi naje nabaha nimero ziwe mukaza muganiriza kugira ngo ibyo Imana yabashizemo natwe bitugereho natwe tuzabigeze ku bandi mugire ibihe byiza rero mwakoze. Yego. Angaramwe jwe twumve. Yego.